16 dusome mu izina rya Yesu. Nico gituma byose biheshwa no kwizera ngo bibe iby'ubuntu. Iryo sezerano ribone uko rikomezwa n'urubyaro rwose. Nyamara si urw'abakomeza amategeko gusa, ahubwo nubwo abafite kwizera kwa Aburahamu ariwe sogokuruza wa twese. Kuko byanditswe ngo nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Imbere y'iyo yizeye ariyo Mana izura abapfuye, ikita ibitariho kaho biriho. Aburahamu wo yizeraga yiringiye ibitakwiringirwa ngo abe sekuruza w'amahanga menshi. Kuko byavuzwe ngo urubyaro rwawe niko ruzongana. Kandi nubwo abonye umubiri we umaze gusa n'upfuye, kuko yari amaze imyaka 100 avutse, akabona na Sara yaracuze, kwizera kwe ntikuragacogora, ahubwo abonye isezerano ry'Imana ntiyashidikanishwa no kutizera, ahubwo akomezwa cyane no kwizera, ahimbaza Imana, amenya neza yuko ibyo yasezeranije ibasha no kubisohoza. Nicyo cyatumye bimuhaniriza no gukiranuka. Icyakora ntibyanditswe kubwe yuko byamuhanirijwe no gukiranuka, ahubwo no ku bwacu abazabiheshwa nuko twizeye iyazuye Yesu umwami wacu, witangiye ibicumuro byacu akazurirwa kugira ngo dutsindishirizwe. Amen. Turabasuhuje bavandimwe, inshuti muri Yesu Kristo. Twishimiye iki gitondo kandi kongera kubona uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana ibaho umugisha. Tugiye kuganira hejuru yo gutsindishirizwa. Gutsindishirizwa ni iki? Ni gute umuntu atsindishirizwa? Turavuga amajambo ane. Ijambo rya mbere turasobanura hejuru yo gutsindishirizwa ngo ni iki. Ijambo rya kabiri turavuga hejuru uburyo umuntu atsindishirizwa. Rya gatatu turareba gutsindishirizwa Pawulo yavuze mu Baroma aho guhuriye nuko Yakobo yavuze mu rwandiko rwa Yakobo igice cya 2. Nyuma yaho tuvuge n'inyungu zo gutsindishirizwa. Ijambo gutsindishirizwa nk'izina iryo twakwita mu Gifaransa justification cyangwa mu Cyongereza justification, riboneka mu isezerano rishya gusa. Iryo jambo, iryo zina nk'izina niho gusa riboneka inshuro 3. Justification warisanga mu Baroma igice cya 4:25 twarisomye, ndetse n'igice cya 4:25, igice cya 5:16 na 18. Aho niho usanga iryo jambo gutsindishirizwa. Naho inshinga ivuga ngo naratsindishirijwe, yakoreye igikorwa cyo gutsindishirizwa, riboneka no mu isezerano rya kera. Uhereye mu isezerano rya kera ukagera mu isezerano rishya, riboneka inshuro 41. Rero ijambo gutsindishirizwa ni ijambo ryakoreshwaga mu mategeko. Ni terme juridique cyangwa se ni terme legale y'abanyamategeko. Ntabwo ari ijambo rikoreshwa n'abahinzi. Buriya
buri domene yose igira amaterme yayo. Iri jambo rero gutsindishirizwa riboneka mu Kigiriki ni dikaios. Impamvu dukoresha Ikigiriki nuko abanditsi ba Bibiliya ba mbere banditse Bibiliya bakoresha ururimi rw'Ikigiriki, nibwo rurimi rwakoreshwaga. Gutsindishirizwa niki? Reka duhere ku ijambo rya mbere. Gutsindishirizwa, iryo jambo dikaios, ni igikorwa cy'Imana itangaza umuntu ko uwo muntu nta kimurega, nta kimushinja, abohotse ku birego, ntaco ashinjwa, is free from gift. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa cy'Imana itangaza umuntu cyangwa se ivuga ku muntu, haba mu nyandiko, haba mu magambo. Imana yonyine igatangaza umuntu ko uwo muntu ari abohotse kubimurega. Ibyo bamuregaga byose ntacyo na kimwe kibazo. Icya kabiri, igatangaza ko yemewe imbere yayo, ari acceptable to him. Imana imwemera. Imana imwemera. Ntabwo ari igikorwa cyayo, ni igikorwa cy'Imana. Imana yonyine ideklara, ivuga ku muntu ko uyu muntu ari nta cyaha afite, ko uyu muntu ari imbere yayo nta kintu na kimwe kimurega, kandi imbere yayo yemewe imbere y'Imana. Hari irindi jambo rikoreshwa kandi rikoreshwa rivuga gutsindishwa, ryitwa dikomai. Dikaiomai bivuga ngo ni umwanzuro w'urukiko, ni umwanzuro w'urubanza Imana iburanira umuntu ikamutangaza kuko ari umukiranutsi kandi yemewe imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo gutsindishirizwa ni umwanzuro w'urubanza Imana iburanira umuntu ikavuga ko uyu muntu mubona ndamutangaje imbere y'urukiko, imbere y'ibimurega, imbere y'ibintu byose bimushinja ko ari umukiranutsi, ari umwere, ari nta kimurega, abohotse n'ibimurega nta na kimwe bimufata, kandi yemewe imbere yayo. Mu yandi magambo, ni urubanza, ni umwanzuro w'urubanza uvuga neza waregwaga ko ari umukiranutsi kandi yemewe imbere y'Imana. Ni ukuvuga ngo rero gutsindishirizwa ikinyuranyo cyabyo ni ugucirwaho iteka, ni ugushinjwa. Ni ukuvuga ngo iyo ufite urubanza rugushinja, ufite inyandiko igushinja, ibakujyana he? Muri gereza. Ariko iyo ufite inyandiko igushinjura, ni ugutsindishirizwa, ni urwandiko ruvuga kuko uri umwere. Rero inshinga gutsindishirizwa, icyo gikorwa cyo gutsindishirizwa iboneka ubwa mbere muri Yobu igice cya 11 umurongo wa 2. Ni ijambo rero ry'igiheburayo bita tsadak. Tsadak ni ukubiki, ni ukuba umukiranutsi, ni ukugaragara ko uri umukiranutsi, ni ukugaragazwa ko uri umukiranutsi, ni ukugirwa umukiranutsi imbere y'Imana. Iyo nshinga mu Kigiriki isobanura ngo kwita umuntu umukiranutsi.
iyo utsindishirijwe uba wiswe umukiranutsi. Iyo Imana idutsindishirije iba itwise umukiranutsi. Rero gutsindishirizwa muri rusange ni igikorwa cy'Imana, ni uburyo Imana itwita kuko turi abera, turi abakiranutsi, nta makosa dufite, nta byaha dufite, duhagaze neza imbere yayo kandi Imana itwemeye. Iryo ni ryo jambo gutsindishirizwa. Rero ni gute abantu batsindishirizwa? Dukurikije Bibiliya, umuntu atsindishirizwa gute? Ni gute umuntu yitwa umukiranutsi imbere y'Imana? Rero ntidushobora kuvuga ibyacu, tugomba kuvuga uko Imana ivuga. Bibiliya iratubwira mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 20. Bibiliya ivuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhana, niko gukiranuka kw'Imana abizeye baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari tatandukanye. Gukiranuka kw'Imana kwahishuwe ntigutangwa n'amategeko, ntigutangwa n'ibyahanuwe, ariko ibyo nibyo bihamya uko gukiranuka. Uko gukiranuka rero abantu baguheshwa no kwizera Yesu Kristo, bose bakaba ari ntatandukaniro. Gukiranuka kw'Imana, iyo umuntu agufite aba ahagaze neza imbere y'Imana. Hari ibintu tuvuga bigasa nkaho ari imigani, bigasa nkaho ariho tuba dupfobya ibindi, ariko niko ni ugukiranuka kwahishuwe. Rero uku ni ukwahishuwe, si ukwahishwe, ni ukwahishuwe kwari guhishwe kuva kera. Impamvu utakwemera ni uko wanga ibyahishuwe, ni uko wanga ibyo Imana yahishuwe. Ubutumwa tuvuga, ubutumwa tubwiriza, ubutumwa intumwa zabwirije, nta bafilozofu, nta bami, nta banyabwenge, nta bantu b'iyi si, nta mfura z'iyi si zigeze zimenya kuko umuntu yatsindishirizwa no kwizera, yuko umuntu yaba umukiranutsi kubwo kwizera. Oya, ntabwo bigeze babimenya. N'uyu munsi abatemera kuko gutsindishirizwa gutangwa no kwizera Yesu Kristo, abo ni abashaka yuko n'abarwanya guhishurwa kw'Imana, revelation. Abarwanya revelation, abarwanya ubutumwa bwiza, baravuga ngo umuntu atsindishirizwa n'imirimo, n'imyitwarire, n'imikorere ye. Ubwo ni ubuyobe. Ariko Bibiliya yavuze ngo gukiranuka kw'Imana, pana kwacu. Gukiranuka tuvuga hano si ukwacu, ni ukw'Imana, umuntu aguhabwa kubwo kwizera Yesu Kristo. Bibiliya ikavuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ngo ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ndashaka kukubwira isoko yo gutsindishirizwa. Ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo. Isoko yo gutsindishirizwa kw'abera, kw'abana b'Imana, kw'abazaja mu ijuru bakitwa bakiranutsi, ni ubuntu bw'Imana. Bibiliya yavuze ngo batsindishizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa. Ibibahereye, ni ukuvuga ngo isoko yo gutsindishirizwa ni ubuntu bw'Imana. Imana ikabibaha ibaciye iki? Ubusa. Bibiliya yavuze ibaciye ubusa, nta kintu na kimwe ibashingiyeho. Ntabwo Imana ikubwira umukiranutsi bikomotse muri wowe, bikomotse mu myumvire yawe, bikomotse muri bene wanyu, bikomotse mu byo uvuga, bikomotse mu myitwarire yawe, ahubwo bikomotse mu buntu bwayo. Kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo, niwe Imana yashizeho. Imana niyo yashizeho Yesu, si twe twayisabye. Imana niyo yashizeho Yesu kuba intongano y'uwizera ayo maraso, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ubwo Imana yabyihanganiraga.
rero kugira ngo Imana itsindishirize abantu bikomoka mu buntu bwayo. Rero igashingira kuki? Igashingira ku maraso ya Yesu Kristo, ku rupfu rwa Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo twebwe Imana itubaraho gukiranuka kubera ko twizeye Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe udushikiriza ubuntu. Yesu Kristo amaraso ye, umubiri we ni inzira, ni uburyo ubuntu bw'Imana ifite butugeraho kugira ngo dutsindishirizwe. Bibiliya iravuga ngo ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo wadushikirije ubu buntu dushikamyemo. Ubuntu budutsindishiriza mwaye yo kubwakira Imana kugira ngo ibutugezeho byanyuze mu maraso ya Yesu, byanyuze mu gitambo cya Yesu, apana ku mirimo yacu tutarakizwa. Imana yatsindishiriza abantu batarakizwa, ahasigaye ni ukubigira ibyacu. Natwe kugira ngo tubigire ibyacu tubi approprier, s'approprier. Uko gutsindishirizwa kwa approprier ubuntu bw'Imana no kwizera. Kandi tumenye ibi yuko nta utsindishirizwa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Isoko yo gutsindishirizwa ni ubuntu bw'Imana tugezwaho n'amaraso ya Yesu n'umubiri wa Yesu Kristo, tukabyakira mu kwizera, apana imirimo yacu. Reka dusome ibyanditswe kabingahe bitubwira ko biduhakanira kuko tudatsindishirizwa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Abagalatiya igice cya 5 umurongo wa 4. Bibiliya igivuga ngo mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko mutandukanyijwe na Kristo. Umuntu ushaka gutsindishirizwa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose atandukanyijwe na Kristo. Kubera iki atandukanyijwe na Kristo? Kuko niwe Imana yashizeho kugira ngo umuntu wizera amaraso ye abe anyuze gukiranuka kw'Imana. Niwe Imana yashizeho. Uzabugwanyije Imana, uzabugwanyije inzira y'Imana. Ikibazo dufite ni abavugabutumwa, ni amadini, ni amatorero ashaka gufasha Imana. Imana mu bwenge bwayo bw'ikirenga yahimbajwe, yashimye yuko abantu batsindishirizwa n'ubuntu, ubwo buntu bakabushikirizwa no gupfa kwa Yesu Kristo waje gupfa. Bibiliya yavuze ngo mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko, aba n'ab'imirimo, mutandukanyijwe na Kristo kuko mwaguye muretse ubuntu bw'Imana. Nimba utangiye kuzana imirimo, iyo bavuze amategeko baba bavuze imirimo, imyitwarire, imico myiza, ikindi kintu icyo ari cyo cyose washakisha kugira ngo ube umukiranutsi imbere y'Imana, utandukanyijwe na Kristo. Utandukanyijwe na Kristo. Imana yadutsindishirije kubw'ubuntu bwayo binyuze mu kwizera. Naho twebwe kubw'umwuka dutegereje kuzakiranuka, twiringiye ko tuzaguheshwa no kwizera. Hariho uburyo bubiri bwo gushakisha gukiranuka, binyuze mu mategeko no kwizera. Abashakira gukiranuka binyuze mu mategeko baba babishakira no kuvuga, baba bavuze ngo bazakora imirimo myiza bakiranuke, baba bavuze ngo bazitwara neza bakiranuke, bazagira ibyo bakora bakiranuke, bemerwe imbere y'Imana. Abo tangazo na ushindi batandukanyijwe na Kristo, dutsindishirizwa n'ubuntu. Tito igice cya 3 umurongo wa 7, Bibiliya iravuga ngo kandi gatatu karindwi haravuga ngo kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo duhere ko tube abaragwa dufite ibyiringiro zo kuzahabwa ubugingo buhoraho.
kugira ngo dutsindishirizwe n'ubuntu bwayo, duhereko tube abaragwa dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo icyo nashakaga kuvuga aha, nashaka kuvuga gusa ngo dutsindishirizwa n'ubuntu, kandi ubuntu ntubuteranyeho ikindi, nta mixture, nta melange. Ubuntu nta kindi bukeneye, ubuntu burihagije kugira ngo umuntu atsindishirizwe. Ni ukuvuga ngo dutsindishirizwa, isoko yo gutsindishiriza, Imana itsindishiriza abantu bikomoka mu buntu bwayo. Ubwo buntu tukabugezwaho na Yesu, n'amaraso ya Yesu, umubiri wa Yesu watambwe, natwe tukizera. Iyo tumaze kwizera nibwo bibi byacu. Kwizera rero bikomoka he? Bikomoka mu kumva ubwo butumwa, hamwe no kureshwa n'umwuka wera, no guhitamwo ibyo ngibyo kubigira ibyacu, ukaba urizeye. Uko niko dutsindishirizwa. Abaroma igice cya 11 umurongo wa 5, Bibiliya ivuga ngo nuko rero uko niko bimeze no muri iki gihe hari abantu bakeya basigaye batoranijwe kubw'ubuntu. Ubwo n'Abanyesiraheli bari baranze ngo ubuntu twebwe ntitugushaka, turashaka amategeko. Paulo ashaka kwerekana kuko cya gihe Eliya yashakaga kuvuga kuko sigaye wenyine, Imana yambwiye ngo ndacafite 7,000. Aravuga ngo iyo tegeko n'ubu nyine riracyahari, ndacafite abandi bantu. Nubwo hari abantu barimo banga ubuntu, ariko hari abantu batoranyijwe kubw'ubuntu. Nubwo hari abantu barimo bagwanya ubuntu bw'Imana, nubwo hari abantu ubu nyine bwabaye igitutsi, n'abandi babukoresha nabi mu buryo butandukanye, ariko haracyariho abantu bakeya. Bibiliya iravuze ngo haracyariho bakeya basigaye batoranyijwe ku buntu. Noneho ku murongo wa 6 niho nari ngendereye cyane. Iyo haravuga ngo kuko zanditswe ngo Imana, handitse haravuze ngo ariko ubwo bibaye kubw'ubuntu ntihakiri kubw'imirimo. Ni ukuvuga ngo uzanye imirimo ubuntu urabuta. Iyo uzanye ubuntu, imirimo urayita mu gutsindishirizwa, mu gukizwa, mu gakiza. Ntiwavuga ngo ndaje gukizwa nzanye kwizera n'imirimo. Ntiwavuga ngo nje gutsindishirizwa ngo ndatsindishirizwa ngo no kwizera ngo hamwe n'imirimo. Oya, imbere y'Imana ni impossible. Rero tumenye neza yuko gutsindishirizwa imbere y'Imana bishoboka gusa bikomotse mu buntu bwayo, kubwo kwizera Yesu Kristo. Nibyo byonyine, kwizera amaraso ya Yesu. Noneho reka tuvuge hejuru yo gutsindishirizwa Paulo yavuze, no gutsindishirizwa Yakobo yavuze. Iyo dusomye mu Baroma igice cya 4, iki gice cya 4 uhereye ku gice cya 4 ukageza ku gice cya 12, Paulo yavuze uburyo dutsindishirizwa. Aravuga ngo tuvuge iki kuri Aburahamu. Ngo Aburahamu yatsindishirizwa, niba ngo iyo Aburahamu atsindishirizwa n'imirimo, ngo yari afite icyo yirata, ariko ngo si ku Mana. Aburahamu nimba yaranatsindishijwe n'imirimo, nimba ari imirimo yakoze aremerwa, ariko si imbere y'Imana. Niko Bibiliya ivuze. Uzana imirimo ngo atsindishirizwe wese ayijana ahandi, ayijane nimba ari muri leta, ayijane muri bene wabo, ayijane mu baturanyi be, ayijane mu bandi bakristo, ariko imbere y'Imana tuzana imirimo ngo uratsindishirizwa. Kirazira kuza imbere y'Imana witwaje imirimo n'imyitwarire myiza ngo uratsindishirizwa, kirazira. Noneho ngo Aburahamu ngo yizeye Imana bimuhwaniriza no gukiranuka. Ibi byanditse. Hari abantu bakora confusion. Aburahamu Imana yaramubwira ngo urubyaro rwawe ruzasohoka uva mu nzu ujya hanze ureba inyenyeri. Urabona ziriya nyenyeri, ziriya nyenyeri niko urubyaro rwawe ruzanga. Aburahamu ngo arabyizera. Aburahamu nubwo yari ashaje afite imyaka 100 n'umugore we yaracuze, arabyizera.
Imana yamivuga ngo urakiranutse, Imana iramutsindishiriza. Mu yandi magambo, muri konte ya Aburahamu yo kugira ngo yemerwe n'Imana, Imana isukamo icyo bita iharunda gutsindishirizwa. Iravuga ngo ubaye umukiranutse, imbere yaje ubaye umukiranutse. Noneho Bibiliya ikatubwira kandi hejuru ya Yakobo. Yakobo nawe aravuga ati Aburahamu ngo ntuzi ko ngo yatsindishirijwe n'imirimo, ngo ubwo yatangaga Isaka. Abantu rero bakagira confusion. Iyo confusion niyo dushaka kuko ikurwaho. Aburahamu yavugaga gutsindishirizwa imbere y'Imana, Yakobo akavuga gutsindishirizwa imbere y'abantu. Aburahamu yavugaga guhagarara imbere y'Imana, Yakobo akavuga kwerekana imbere y'abantu. Ibintu bibiri bitandukanye. Ni ukuvuga ngo ibyo Aburahamu yavugaga n'ibyo Yakobo yavugaga mu mitekerereze yabo bari bafite ibintu bitandukanye. Aburahamu yavugaga hejuru yo gutsindishirizwa ko gukizwa ugahagarara neza imbere y'Imana. Yakobo akavuga gutsindishirizwa imbere y'abantu y'abapagani hariya mu isi, imbere y'abantu. Nzanira kwizera kwawe kudafite imirimo, n'undi nawe azane kwizera kwiwe ufite imirimo, tuje imbere y'abantu bavuga ngo ninde mukiranutse. Rero aho ngaho bagira confusion. Iyo ni confusion. Aho Yakobo yakotinze yavuze kuri Aburahamu, yabivuze, tekereza ufashe kino gitabo cya Bibiliya ukaza mu Itangiriro igice cya 15, niho Aburahamu Pawulo yakuye avuga ati Aburahamu yatsindishirijwe no kwizera gusa nta mirimo. Ku gice cya 22, ubwo Aburahamu yaramaze gutanga Isaka, agiye gutamba Isaka, abari byo n'abavuga ngo yatsindishirijwe n'imirimo. Ni abantu babiri batandukanye. Ni ukuvuga ngo Aburahamu yavuze mbere Imana ikirimuha amasezerano, Aburahamu ntacyo akora, nta na kimwe arakora, gusa arizera. Yakobo nawe aje kuvuga Aburahamu atanga Isaka nyuma hatarabaho cagiye Aburahamu yakoze amakosa ayakoreshejwe na Sara abanza kubyara Ishimayeli. Urumva haciye igihe kirekire. Aburahamu yarimo yerekana kwizera kwe mu bantu ko atsindishirijwe, akunda Imana mu bantu. Ariko mbere yarimo yereka ku Mana, yizeye gusa ijambo Imana yamubwiye. Rero ugiye ugasoma, usoma igice cya 4 cy'Abaroma, usanga ibyo Pawulo yavugaga, avuga ko ari imbere y'Imana. Yavugaga yuko umuntu atsindishijwe imbere y'Imana nta murimo, ntacyo yakoze, akemerwa n'Imana. Kandi ko gukiranuka no kw'Imana kuremewe, niko kuzajyana abantu mu ijuru, niko original. Ukundi gukiranuka kureza kw'Imana wagukurahe? Hari igihe Imana yaduhaye n'ubwenge bwo gutekereza no kubasha gusobanukirwa. Uhawe gukiranuka kw'Imana, ugashakisha no gukiranuka kwawe, ese gukiranuka kwawe kwakumarira iki? Wagukoresha iki? Ntacyo kukumarira, ntacyo kwagufasha. Ariko gukiranuka kw'Imana turaguhabwa kubwo kwizera gusa, nta kindi. Ibyo Yakobo yavugaga bifite fondasiyo, bifite aho bishingiye. Bibiliya iradutegeka, na Pawulo yarabyigishije, n'abandi barabyigishije. Pawulo yigeze kuvuga ngo hari abantu ngo bavuga kuko bazi Imana, ngo ariko bakayihakanisha ibyo bakora. Hano hanze dufite umuhamagara bizeye kwerekana ko twizeye, tubyerekanishije ibintu bikurikira: imirimo myiza. Bibiliya ivuga ngo twaracunguwe, twakijijwe
n'ubuntu kubwo kwizera twagizwe abakiranutsi kugira ngo tugire ishaka ry'imirimo myiza. Isi ntidutezemo kwizera kwa kundi ko kwizera Yesu wapfuye akazuka. Isi dutezemo imirimo myiza. Isi idutezemo imyifatire myiza, comportement nziza. Idutezemo kugira indangagaciro z'indashikirwa. Nta bandi bantu bategerezwamo imirimo myiza, imyifatire myiza, imyifato myiza, amajambo meza, ibikorwa byiza nk'abakristo. Ibyo ni byiza, ni uburyo bwo kubwiriza isi ubutumwa bwiza, ni uburyo bwo kubatangariza ubuntu bw'Imana bwadukijije, ni uburyo bwo kubagezaho ibyo Imana yavuze yadukoreye mu buzima bwacu, ariko si uburyo bwo kugira ngo Imana itwemere. Ni impinduka zizanwa n'ubuntu bw'Imana n'umwuka w'Imana, kandi dushishikarijwe kubwiriza isi muri ubwo buryo. Bibiliya iravuga ngo ab'isi badushakaho inyendamuvano, ab'isi badushakaho impamvu, ab'isi baza kugukorera nabi. Hari n'uwaza akakwiyenzaho akagucokoza ashaka kwerekana ngo nimuzarebe wa muntu, njyewe ndi umupagani. Ibo barasa n'abemerewe gukora ibibi, ariko twebwe ntitubyemerewe kubera twizeye kandi kubera kuko tuyobowe n'umwuka wera. Ndangiza ndashaka kubabwira ngo Yakobo na Pawulo ntabwo bigeze bapingana. Umwe yavugaga imbere y'Imana, undi yavugaga kwerekana kwizera imbere y'abantu. Kandi na Pawulo yavuze ngo kubera kuko mutakira abapagani, kubera kuko mwakijijwe, kuko muri abera, kuko muri abana b'Imana, mukora imirimo myiza, mufasha abandi bantu, mwitange. Turakwiriye, ariko ntabwo ari ukugira ngo twemerwe imbere y'Imana. Si imirimo izatujana mu ijuru, imyifatire yacu si izatujana mu ijuru, uko tumeze twitwara sizo bizatujana mu ijuru. Sizo bituma Imana itwemera. Kugira ngo Imana itwemera gusa turi muri Yesu. Icyo nicyo kibanza Imana itwemerera. Gutsindishirizwa rero, dutsindishirizwa no kwizera, dutsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana, dutsindishirizwa n'amaraso ya Yesu imbere y'Imana iteka ryose. Ku bantu nabo bemezwa n'ibigaragara, kuko abantu baragendera ku bigaragara, ariko umukiranutsi w'Imana azabeshwaho no kwizera. Bibiliya yabivuze mu isezerano rya kera, yongera kubisubiramo inshuro 3 mu isezerano risha. Umukiranutsi w'Imana azabeshwaho no kwizera. Il vivra par la foi. Ni ukuvuga ngo ikimubeshejeho no kwizera. Noneho inyungu zo gutsindishirizwa, biravuga ngo twatsindishirijwe no kwizera. Ijambo rya mbere, dufite amahoro ku Mana. Dufite amahoro ku Mana. Nta kibazo dufitanye n'Imana. Imana ntacyo na kimwe dushinze, nta na kimwe turega. Yesu nta na kimwe aturega. Bibiliya iravuga ngo ninde uzariga intore z'Imana? Ni Imana ari dutsindishiriza. Umucamanza uzacira imanza abazima n'abapfuye ni Yesu, niwe wadupfiriye. Nta kibazo dufitanye, twunzwe nawe, dufite amahoro ku Mana. Ijambo rya kabiri, gutsindishirizwa kubwo kwizera bituma bidushitsa mu gushikama mu buntu, mu kubaho mu buzima bushingiye ku buntu. Tugategereza ibyiringiro by'ubwiza. Ni ukuvuga ngo gutsindishirizwa rutuma butugeza mu mwanya aho Imana itwishimira, tugahagarara mu buntu bwayo, tukishimira ubwiza nubwo turi mu bibazo. Tukaba tuvuga ngo nubwo turi mu bibazo bitandukanye, ariko tukagira ibyiringiro by'ubwiza. Ubuntu bw'Imana dufite dushikamyemo, twabushikijwemo no gutsindishirizwa kubwo kwizera Yesu Kristo. Bikaba nubwo turi mu bibazo, tukaba dufite ibyiringiro bidakoze isoni, ibyiringiro by'ubwiza, ndetse ahubwo tukagira n'ibyiringiro yuko tuzarokoka uyu mwijima, tuzarokoka ibi bibazo, tuzanabivamo.
ntabwo tugira ibyiringiro gusa mu bibazo, tugira n'ibyiringiro z'ubwiza yuko tuzabivamo muri bino bibazo. Twasomye ijambo ry'Imana muri Tito. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo kugira ngo dutsindishizwe n'umuntu, kugira ngo tube abaragwa. Iyo tumaze gutsindishirizwa tuba abaragwa, dufite umurage, tuba abana b'Imana, tukaba abaragwa, ndetse Bibiliya yavuze ngo dufite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo abantu batsindishirijwe nta bwoba bafite, nta na kimwe batinya, bafite ibyiringiro byo kuzahabwa ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo ubugingo buhoraho barabufite. Ubwo bugingo buhoraho bavuga ni igihe kizaza rero, ni ukuba mu ijuru, ni ukubana n'Imana. Bene data, uko niko gutsindishirizwa. Ubundi uzaba abesha ukundi gutsindishirizwa azaba ari umuyobe, azaba ari umuyobe. Ikintu cyose gikomoka kuri wewe ntaco Imana yemera, keretse igikomoka kuri yo. Gutsindishirizwa Imana yemera ni ugukiranuka twambikwa kubwo kwizera Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze. Amen.